Muraho, ino ni The Week's Shining Star. Muri kumwe na Kaitesi Ange. Uyu munsi rero, tugiye kurebera hamwe uburyo wafata uruhu rwawe, ariko rwa ruhu rwumye, rwa rundi rukanyaraye, rumwe rukomeye, cyangwa se dry skin. Buri muntu wese abaharanira kugira uruhu rwiza, yewe agakora uko ashoboye kose kugira ngo ase neza. Iyo rujeho ibiheri, inkovu se, cyangwa se iminkanyari, cyangwa akabona rwashaje mu gihe kidakwiye, biramubabaza cyane. Arabangamirwa ndetse akabura amahoro pe. Kugira ngo rero umenye ukuntu ufata uruhu rwawe, mbere na mbere menye ubwoko bw'uruhu ufite. Hari ubwoko butatu bw'uruhu bumenyerewe cyane. Hari uruhu rusanzwe, rudafite amavuta menshi ndetse rudakomeye cyane. Urwo ruhu twavuga ko ari uruhu rusanzwe cyangwa se ruri nomo. Ubwoko bwa kabiri rero, turavuga ko ari uruhu rurangwa n'amavuta menshi, wakwisiga, utakwisiga, ruba ruyaga ndetse rufite amavuta menshi. Ubwoko bwa gatatu ni uruhu rwumye, rukomeye ndetse rukanyaraye cyane. Wakwisiga, utakwisiga, ubona uruhu rukomeye ndetse rukanyaraye. Uyu munsi rero tugiye guhitamo ubwoko bw'uru ruhu rukomeye cyangwa se rukanyaraye. Uko wafata uruhu rwawe rukoroha, rugasa neza ndetse rugatoha. Mbere y'uko dukomeza rero, wowe utarakora subscribe, kanda kuri ako kabuto k'umutuku kanditseho subscribe. Wibuke gukora kukazogera. Inkuru zacu, ibiganiro byacu bizajye bikugeraho mu buryo bworoshye. Hari ibintu byinshi byatuma uruhu rwawe rusa nabi, rukazana ibiheri, ukabona rushaje imyaka itaragera, ukabona hariho inkovu zidashira n'ibindi byinshi bitandukanye. Aho twasangamo nk'ihindagurika rya hormone, amavuta wakoresheje wisiga, kubura kwa vitamine, kutanywa amazi ahagije n'ibindi byinshi bitandukanye. Amakuru meza rero ahari ni uko hari uburyo wakwirinda ndetse ukarinda uruhu rwawe bitewe n'ubwoko bw'uruhu ufite ndetse n'ibyo ukoresha. Uruhu rukongera rugasa neza nk'uko ubyifuza, rukoroha, rugatoha. Ngibi rero ibintu bitanu wakoresha ku ruhu rwumagaye cyangwa se ku ruhu rukanyaraye cyangwa kuri rwa rundi rukomeye rudafata amavuta. Ikintu cya mbere ni amazi. Aha ni mvuga amazi, harazamo amazi yo kunywa ndetse haze n'amazi yo gukaraba. Amazi ni ubuzima, amazi ni byose. Hatari wa amazi, hari byinshi byakwangirika mu mubiri wacu. Ni niyo mpamvu rero, uruhu rwacu rudutegeka kuba dufite amazi mu mubiri kugira ngo ruse neza, rworohe ndetse rugaragare nk'uko ubyifuza. Kuzana ibiheri ku mubiri, guhindagurika k'uruhu, ni ibintu bishobora kugera kuri buri muntu wese, yaba ari umuhungu cyangwa se umukobwa. Ariko iyo ufashe umwanya ukita ku ruhu rwawe, bya biheri biragabanuka ndetse bigakira. Inama ya mbere rero ni ukunywa amazi ahagije bitewe n'ibiro ufite ndetse n'ingano yawe. Aya mazi aragenda agasohora imyanda, akagufasha kandi kuba wagira uruhu rworoshye kuri babandi bafite uruhu rukomeye. Ikindi kijyanye n'amazi ni ukwibuka gukaraba umubiri wose mbere y'uko ujya kuryama. Yego, gukaraba umubiri wose ni ibya buri wese mbere y'uko ajya kuryama ndetse akabyitaho, akabiha umwanya we. Ariko noneho babandi bafite ikibazo cy'uruhu, bamwe bagira ibiheri ku mubiri wose cyangwa si inkovu cyangwa se izindi ndwara runaka, kuri babandi bagira uruhu rukomeye, bibuke gukaraba buri munsi mbere y'uko bajya kuryama. Babigire nk'umuti, kandi noneho bibaye byiza bazajya bakaraba amazi y'akazuyazi. Ibi bizabafasha koroha k'uruhu ndetse n'amabakteri aba yagiyeho uwo munsi aveho. Ikintu cya kabiri ni ugufata vitamine C. Vitamine C niyo fatizo ndetse ifatiye runini uruhu rwacu. Rero gufata vitamine C ni ingenzi cyane kuri babandi bafite uruhu rwumye ndetse rukanyaraye. Aha ndavuga nko kunywa ibinini bya vitamine C
ndetse no kwisiga amavuta ya vitamin C. Ikindi kandi ukongera ifunguro rikungahaye kuri vitamin C. Ibi bintu nubyubahiriza ndakubwiza ukuri uruhu rwawe uzabona impinduka mu gihe gitoye. Ikintu cya gatatu cy'ingenzi cyane ni ukwibuka kujya kuzuba cyangwa kota izuba. Mw'abantu mu izuba rifite vitamine uruhu rwacu rukenera cyane. Rya zuba rya mu gitondo ryarindi ritaratwika cyane. Rifite vitamine uruhu rwacu ikenera. Izuba rigira akamaro kenshi cyane ku bwoko bwose bw'uruhu. Ikibabaje ni uko kugira ngo ubone umuntu wagiye kota akazuba ari gake cyane gashoboka. Izuba ryifitemo vitamin D. Iyo vitamine ikaba ifasha uruhu kugira ubudahangarwa. Cyane rero kuri babandi bagira uruhu rukomeye cyane, rukanyaraye. Iyo bagize ibibazo byo kurwara ibiheri, kugira ngo inkovu ziveho, biba bigoye cyane. Ariko ya vitamin D iragufasha na za nkovu zikagenda zishiraho mu gihe gitoya. Uruhu rukanyaraye kandi rukomeye, rukunda guhura n'ibibazo bya hato na hato. Ndetse indwara ziriyenza cyane ku ruhu rwabo. Rero ukwiye kwicara ku kazuba waba waramaze kurwara cyangwa se utararwara. Izuba umuntu akwiye kwicaraho rero ni hagati ya saa tatu za mu gitondo kugeza saa yine za mu gitondo. Iryo zuba niryo riba rifite ya vitamine dukenera cyane ku ruhu rwacu. Bikore buri munsi wowe ufite icyo kibazo, mu gihe cy'amezi atandatu uzabona impinduka. Ikintu cya kane ni gukoresha amavuta ya coconut. Ngarutse kuri coconut. Bantu bagira uruhu rukomeye, bantu bagira uruhu rukanyaraye. Amavuta ya coconut nicyo gisubizo. Aya mavuta ya coconut afite ubushobozi bwo koroshya uruhu rwawe. Arinda bakteri zishobora kwangiriza uruhu rwawe. Dore impamvu ukeneye amavuta ya coconut wowe ugira uruhu rukanyaraye cyane ndetse rukomeye. Ndetse n'abandi bafite impu zisanzwe, coconut ni amavuta meza cyane ku mpu zose. Coconut yifitemo vitamin C ikenerwa cyane n'uruhu, ikagira vitamin E, ikagira vitamin B1, ikagira B3, ikagira B5, ikagira na B6. Ikindi kiyongeraho, amavuta ya coconut yifitemo mineral. Ibyo bintu byose bihuriye ku mavuta ya coconut bikaba biyaha ubushobozi bwo kurinda uruhu rwawe, bwo kurinda bakteri zose zakwangiza uruhu, ndetse bwo kuruhindura rushya. Wowe ufite uruhu rukanyaraye, wowe ufite uruhu rworoshye, wowe ufite uruhu ruringaniye, amavuta ya coconut ni amavuta meza ndetse y'ingirakamaro ku ruhu rwa buri muntu wese. Ikintu cya gatanu cyarinda uruhu rwawe ni ukurya amafi ndetse no kwisiga amavuta aturuka ku mafi. Amafi akungahaye kuri vitamin D ndetse na B2. Izo vitamine zikaba ari ingirakamaro ku ruhu rwacu, cyane cyane kuri babandi bagira uruhu rukanyaraye rwumagaye. Erega ibyo turya nabyo bigira uruhare runini mu kuba twagira uruhu rwiza cyangwa se rubi. Icy'ingenzi ni ukumenya ifunguro wafata kugira ngo wongere ugire uruhu ruzima. Gukoresha fish oil cyangwa se amavuta aturuka ku mafi bifite 30% mu gukiza indwara z'uruhu. Ni amavuta yoroshya uruhu mu buryo bworoshye kandi bwihuse kuri babandi bafite uruhu rukanyaraye ndetse rukomeye cyane. Fish oil ni amavuta udapfa kubona mu Rwanda cyangwa se mu bihugu bidukikije. Bigusaba kuba wayatumiza cyangwa se kuba uziranye n'umuntu yacuruza. Wowe ufite ikibazo cy'uruhu rukomeye cyane rukanyaraye, aya mavuta ni meza cyane niba wabona uburyo bwo kuyatumiza. Reka turebere hamwe rero ibyo kurya birimo vitamin C iri hejuru cyane yafasha uruhu rwacu. Ni byinshi cyane birimo vitamin C, ariko reka tuvugemo bikeya ibindi nawe uzabyishakira. Aha turasangamo orange, turasangamo inyeri, turasangamo broccoli, ibirayi, indimu, ndetse n'ibindi byinshi byinshi cyane wakoresha kugira ngo uruhu rwawe ruse neza. Mu gihe ufite igitekerezo ushaka kutugezaho, umanuka handikirwa comment ukacyandika, tuhita tukibona mu buryo bworoshye. Iyi yari The Week Shining Star,
njyewe yari Kayitesi Ange. Imana ikomeze kubandindira. Naho ubutaha. Ciao ciao.